Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Ngwino Roho Mutagatifu. Usanganye umutima bakwemera bagukunde. Wohereze Roho wawe. Byose bibe bishya. N'isi izabone guhinduka. Dusabe. Mana wamenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu. Turagusaba kubwirizwa nawe. Gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Isengesho ryo kwicuza ibyaha, Nyagasani, ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe bikadutandukanya, ari wowe ntunguka ndengera iteka. Kandi ndabyangira ko byicishije Yesu Kristo Umwana wawe. Dawe binyize, sinshaka kwisira, ndashaka kwawe. Amen. Isengesho ryo kwiyambaza nyina wa Jambo w'ikibeho. Bikira Mariya nyina wa Jambo, umubyeyi w'abamwemera bakamwakira, dore twishyize imbere yawe tukurangamiye, kwemera ko uri kumwe natwe nk'umubyeyi mu bana be. Nubwo tutakubonesha amaso yacu y'umubiri, wowe nzira nziza igeza kuri Yesu Umukiza, tugushimiye ibyiza byose tugukesha mu kubaho kwacu, cyane cyane nubwo kwicisha bugufi kwawe wemeye kwigaragariza ikibeho by'agatangaza mu gihe isi yacu yari gukeneye cyane. Komeza uduhe urumuri n'imbaraga tubashe kwakira uko bikwiye ubutumwa bwawe, udushishikariza ivanjiri y'umwana wawe, dutoze gusenga nta buryarya no gukundana nk'uko yadukunze, maze nk'uko wabidusabye duhore turi indabo nziza zihumurira bose na hose. Bikira Mariya umunyamibabaro, ndiwe kumva agaciro k'umusaraba mu buzima bwacu,
maze byari bivuze ku mibabaro ya Yesu Kristo tubyusubize mu mubiri wacu tubigire umubiri we ari wo Kirisitiya. Nuko niturangiza urugendo rwacu hano ku isi tuzabane namwe mu ngoma y'ijuru ubuziraherezo. Amen. Isengesho ridushyira imbere y'Imana turarisanga muri Matayo wa kabiri igice cya kabiri umurongo wa munani n'uwa cyenda n'umurongo wa cumi n'umwe kugera kwa cumi na gatatu. Ujye wibuka Yesu Kristo wazutse mu bapfuye nk'uko inkuru nziza namamaza ibihamya. Ni nayo mporwa ngatotezwa nkaboha boshya umugome, nyamara ariko ijambo ry'Imana ntiribohwa. Nidupfana nawe tuzabaho hamwe nawe, nituba intwari hamwe nawe tuzima hamwe nawe, nitumwihakana nawe azatwihakana, nituramuka tubaye abahemu we azaguma kuba indahemuka kuko adashobora kwivuguruza. Ubutumwa bwa nyina wa Jambo. Ugomba gusabira Kiliziya cyane buri munsi kandi utibagirwa na rimwe gusabira n'abayiyobora. Ibyo Bikira Mariya yabibwiye Alfonsina mu ibonekerwa ryo kuwa cumi na gatanu z'ukwa munani muri mirongo inani na gatatu. Ijambo ry'Imana. Andikira umumarayika wa Kiliziya ya Efezi uti ufashe inyenyeri ndwi mu kiganza cy'iburyo akagenda rwagati mu matara arindwi ya zahabu aravuga ati ibikorwa byawe umuruho wawe n'ubwiyumanganyi bwawe ndabizi, kimwe n'uko utashobora kwihanganira abagome. Wagerageje abitaga intumwa kandi atari zo, maze usanga ari ababeshyi. Ufite ubwiyumanganyi koko, warababaye ku mpamvu y'izina ryanjye kandi ntiwacika intege, nyamara mfite icyo nkugayaho nuko utakinkunda nka mbere. Ibuka rero abo waha aho wahanantutse ukagwa, gira wisubireho kandi ukore ibikorwa nk'ibya mbere, naho ubundi ngiye kuza, maze niba utisubiyeho nzakura itara ryawe mu mwanya waryo. Nyamara hari icyo ngushima, nuko wanga ibikorwa by'Abanikolayi nk'uko nanjye ubwanjye mbyanga. Ufite amatwi arumve icyo Roho abwira za Kiliziya. Uzatsinda nzamuha kurya ku giti cy'ubugingo kiri mu busitani bw'Imana. Icyo tuzirikana kuri uyu munsi wa kabiri wa noveni yahariwe kwisunga umubyeyi Bikira Mariya nyina wa Jambo, kuri uyu munsi wa kabiri dusabira Kiliziya n'abayobozi ba Kiliziya, turasaba kuzirikana iri jambo: buri mukristu ni urugingo rwa Kiliziya, nk'uko Pawulo mutagatifu abisobanura. Twese abakristu twabatirijwe muri Roho umwe, turi umubiri umwe. Imana niyo yagennye umwanya wa buri rugingo mu mubiri uko yabyishakiye. Ingingo ni nyinshi ariko umubiri ukaba umwe. Niba hari urugingo rubabaye, izindi zose zisangira ako kababaro. Niba hari urugingo rumerewe neza, izindi nazo zirishima. Ingingo zose ni magirirane. Byongeye, Bikira Mariya yakunze kwibutsa Alfonsina n'abandi yabonekeye ko Kiliziya igiye guhura n'amakuba akomeye, ariko yanaduhumurije agira ati ku byerekeye ibyago bibugarije mwikuka umutima kuko Imana iri hejuru ya byose. Sinayobye Eduard Mary Duverbe do Kibeho 2015 kuri paje 288. Umugambi: dusuzume niba tutaringwiza murongo muri Kiliziya.
duhereye mu muryango remezo muri santrali muri paruwasi no mu miryango ya gisiyo gatolika turimo ese tugaragaza by'ukuri ubutagatifu bwa kiliziya tukayishyigikira dute niba ibyo dukora mu butumwa dufite muri kiliziya tubikora nta buryarya bizaba ari umuganda ukomeye imana yishimira niba atari byo duhinduke inzira z'ikigendwa twinjire mu butumwa bwo gusabira kiliziya n'abayobozi bayo n'abandi bayifitemo inshingano zitandukanye kuri uyu munsi wa kabiri dusabira kiliziya n'abayobozi babo twahisemo gukurikira igitambo cya misa cya Esperance cyo gusabira Esperance Mukashema hamwe n'inzirakarengane ziciwe igakurazo wa Macedonia aza rero kugerageza gufata uwo mugi kugira ngo awusahure ariko ntibyashoboka kuko abaturage bawo bari babimenye bafata intwaro baramurwanya atsinzwe arahunga arahava asubira i Babiloni n'ikimwaro cyinshi akiri mu Buperesi baza kumenyesha ko ingabo zari zateye muri Yudeya zatsinzwe kandi ko Nariziya ubwe nubwo yari yajyanye n'igitero gikomeye yatsinzwe akaba yarahunze abayahudi bari ndatsimburwa kubera intwaro zabo ubwinshi bw'ibyo bitwaje nibyo banyaza amahanga batsinze amenya ko batembagaje rya shyano ry'ikigwamana yari yarubatse ku rutambiro rw'i Yerusalemu ahantu habo hatagatifu hahakikizwa inkike nka mbere kimwe na Betishuri umwe mu migi yabo umwami ngo yumve iyo nkuru akwitwa n'inkuba arasuhererwa bikomeye maze yiroha mu buriri bwe arembeshwa n'agahinda kuko ibyabaye byose bitagenze uko yabyifuzaga aho amara iminsi myinshi nk'uko buri kanya yabaga yazikamye abonye ko agiye gupfa atumiza inshuti ze zose maze azibwira ati
amaso yanjye ntagitora gatotsi n'umutima wanjye washenguwe n'ishavu. Ubwanjye naribwiraga nti nk'uyu mubabaro wose mfite n'aka gahinda nazikamyemo bituruka kuki? Ukuntu nagwaga neza kandi ngakundwa igihe nari ngifite amaboko, ariko ubu ngubu nibwo nibutse ibibi byose nakoreye Yerusalemu igihe nsahuye ibikoresho byose bya feza n'ibya zahabu byari bihari, nkohereza abajya gutsemba nta mpamvu abaturage bo muri Yudeya. Ndahamya rero ko ibyo bibi nakoze ari byo binteje ibi byago, nkaba ndinze gupfana agahinda mu gihugu cy'amahanga. Na Kristo bavandimwe, twakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Zaburi ya 9 umurongo wa 2 Nyagasani shimishwa n'umutsindo wawe. Nyagasani shimishwa n'umutsindo wawe. Wawe. Uhoraho, ndagushimira n'umutima wanjye wose, ndamamaza ibigwi byawe byose. Umpaye kubyina kubera ibyishimo, ndaririmba izina ryawe wowe musumba byose. Nyagasani shimishwa n'umutsindo wawe. Ndabona abanzi banjye bihinda bahunga, bakadandabirana bakarimbukira imbere yawe. Wakangaye amahanga, urimbura abatakuyoboka, usibanganya amazina yabo ubudasubiraho. Nyagasani shimishwa n'umutsindo wawe. Amahanga yaguye mu rwobo yari yacukuye, amaguru yabo afatirwa mu mutego bari bateze. Ariko umukene we ntazibagirana burundu, cyangwa ngo amizero y'umunyabyago ayoyoke. Nyagasani shimishwa n'umutsindo wawe. Hallelujah, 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 hallelujah. Ijambo ry'Imana n'imbaraga mu buzima bwanjye turituyoboke. Alleluya, Nyagasani Yezu nabane namwe. Namwe kandi nimuhorane. Inkuru nziza ya Yezu Kristu uko yanditswe na Luka. Nahabwe ikuzo Nyagasani. Muri icyo gihe nuko Abasaduseyi bamwe baramwegera, babandi bavuga ko kuzuka bitabaho. Baramubaza bati, mwigisha, dore Musa yatwandikiye iri tegeko ngo umuntu napfa asize umugore batabyaranye, umuvandimwe we agomba gucyura uwo mugore kugira ngo acikure nyakwigendera. Habayeho rero abavandimwe barindwi, uwa mbere ashaka umugore maze apfa batabyaye, uwa kabiri aramucyura, n'uwa gatatu
aramucyura kimwe n'abandi bose uko ari barindwi bapfa badasize abana hanyuma wa mugore nawe arapfa ubwo igihe kizuko mugore azabuwande muri abo ko bose bamutunze uko ari barindwi Yesu arabasubiza ati abiyi ngoma nibo bagira abagore cyangwa abagabo naho abimana izasanga bakwiye kugira uruhare ku bugingo buzaza no kuzuka mu bapfuye bo ntibazagira abagore cyangwa abagabo ntibazaba bagipfuye ukundi kuko bazaba bameze nk'abamarayika babaye abana b'Imana kuko babikesha ukuzuka naho ibyizuka ry'abapfuye Musa nawe yabitwigishije igihe yari yibereye imbere y'igihuru kigurumana akita nyagasani ngo Imana ya Aburahamu Imana y'abazima kuko bose niyo babereyeho abigishamategeko bamwe baramubwira bati mwigisha uvuze neza nuko bahindi bamubaza iyi ni inkuru nziza ntagatifu haragasengizwa Kristo aragasingizwa Kristo bavandimwe sinzi ikoranabuhanga riri kudutenguha bihagije kandi mu kanya ryakoraga neza ubwo nabyo biraho kugira ngo tubashe kwihangana nizere ko bitaduciye intege uyu munsi tugeze ku munsi wa kabiri Uyu munsi tugeze ku munsi wa kabiri wa noveni idutegurira guhimbaza umunsi mukuru wa Bikira Mariya wa Kibeho watwigaragarije mu Rwanda akaza tubwira ngo nimusenge inzira z'ikinyabagendwa akaza kandi atubwira ati nimusenge usabire Kiliziya uyu munsi dukomeje gusenga dusabira Kiliziya y'u Rwanda yaciriwe umutwe igakurazo dusabira Kiliziya y'u Rwanda mu bakristu bayo barimo Esperance Mukashima n'abandi bose dusangiye ukwemera uyu munsi numvise mwari mufite abantu benshi mwavugaga nubwo mutigeze mubyohera ngombwa ko dusabira abo bantu bose tukabibuka baba aba abishwe bazira ubwoko bavukamo baba bishwe bazira inyungu za politiki abo bose bakeneye ko tubasabira kandi ni ngombwa ni nitegeko ku mukristo wari we wese amasomo y'uyu munsi rero yatweretse umwami Antiyokusi umeze nk'abanyamerika umeze nk'abayisiraheli umeze nk'abanyakanada umeze nk'ababirigi umeze cyangwa se nk'ubwami bw'abongereza kuko abo ngabo nibo bagenda bashaka imitungo hirya no hino bakoze amarorerwa atabarika kuva mu gihumbi kimwe na magana atanu batunda abirabura babavana muri Afurika babazana no muri Amerika babahake cyangwa se babakoresha uburetwa ibyo ni ibintu bidasanzwe ariko baranakomeje no mu Rwanda bashakisha abantu badafite umutima na roho kugira ngo baze kutuyobora ariko bafite inyungu zo kugira ngo bazabone uko biba Congo bazabone uko biba Tanzania
bazabona uko biba ibihugu bifite zahabu ibihugu bifite amabuye y'agaciro bifite ibiti nka Kongo u Rwanda nacyo rwari rufite ariko rwari rwuzuje ibisabwa byose kugira ngo bashobore kwiba ibiri muri Afurika yo ku mutima wa Afurika Afurika y'ibiyaga bigari ibyo rero buriya byantiyo kusi ntabwo ari ibyejo ntabwo ibyejo bundi biracyakomeza biracyariho mu isi tugomba gusenga kugira ngo abantu yo kusi nabo igihe cyabo nicyagera kizarangire ku kirangire bicujije nkuko ndiyo kusa pifani twumvise uyu munsi yicujije mwisomo rya mwivanjili nagatifu twumvisemo Yesu Kristo n'abasadusei abasadusei uko tubazi ni bene Sadok niba abandi abagereki n'abaromani basimbuje abasaserdoti bukuri abasaserdoti bukuri barabavukaga kwa Aroni babasimbuza bo kwa Sadoki kuko bari bemeye guhakwa no guhakirizwa bemeye kuroka ingoma zabo kugira ngo babakorere aho gukorera Imana y'ukuri no gukorera amategeko abasaduseyi rero icyo bemera kena ibyo ngibyo nukira uzaba ijuru ryawe warigezemo nukena uzaba uri mu muriro uzaba wageze mu mperuka yawe kubaho ufite ubukungu nibyo ijuru rya ariko abangaba baraje babaza Yesu ikibazo giteye ishozi giteye agahinda ndaja kubigaruka ibyo bibiri kugira ngo aribyo nsoreza ikibazo giteye agahinda baje ni ikihe kijyanye n'abari n'uburyo basuzuguraga abagore bakabafata nk'ibikoresho ngo niba umugabo apfuye batabyaranye abandi bahungu bagomba kumucaho abavandimwe b'uwo mugabo kugira ngo babyarane wagira uwo mugore yari igikoresho ibintu umuntu uvuga ngo ni amategeko ariko na rimwe ayo mategeko akaba atari mu murongo ujyanye n'ibyo nyagasani adushakaho ibyo nyagasani adushakaho aha ngaha rero hari ikindi gikurikiyeho Yesu araza kubereka ko iby'irari ry'umubiri byo gutunga imitungo ari iby'abiyisi atari iby'abana bagenewe kuba mu ijuru baraza gusoza batwereka abandi bana barimo abafarizayi bo bemeraga izuka ariko abaromani n'abagereki ntibigeze babaha imyanya y'ubutegetsi muri kiliziya ibi rero tubyerekejeho byatwereka iki u Rwanda uyu munsi duyowe n'aba Epifani ba bandi bya bihugu nababwiye binyuranye muzakora ubushakashatsi bwanyu ibyo bihugu byaradutanze bitugabira abantu batagira umutima n'ubumuntu kugeza uyu munsi baraducura bufuni na buhoro nk'uko ejo twabivuze ariko ibi bibiri mbabwiye koresho kujya kubacuruza mu baje b'abanyamafaranga kugira ngo babone amafaranga nta n'ikindi kugira kubakoresha nk'ibikoresho bijya kuneka hirya no hino ngo bya bindi ari umudamu w'umunyarwanda kazi wanditse ari article nziza agaragaza ngo abagore bameze nk'indabo zitatse muri seta bubaha ibyo birakomeye kugira ngo tubyumve noneho duture igitambo cy'ukaritsiye uyu munsi dusabira abagore kwitwa umugore ntagaruka kwitwa umugore ntagaruka kugaragira abashaka kugukoresha ibyo bishakiye ngo kugira baguhe akazi cyangwa se imyanya dusabirane rero kugira ngo iyi misa ntagatifu itwinjize mu rukundo rwa Yesu Kristo no mu bushake bwe duture iki gitambo dufite umutima utunganye twumve indirimbo yo gutura Shimir kwe bitanga
umwuka wawe kuduha kujya ibyo waremye byose turabigushimye bavandimwe musaba kugira ngo igitambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyura imana data ushobora byose nyagasani ni yakiri igitambo tumuhereje mu biganza byawe ngo giheshe izina ry'igisingizo n'ikuzo kandi kitugirire akamaro kagere na kizose dusabe nyagasani imana uro kandi ushobora byose yakiri igitambo tuguhereje n'urukundo wacu n'umutima wacu wose ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amina nyagasani Yesu nabane namwe imitima yanyu nihungukire iby'ijuru nyagasani imana yacu birakwiriye kandi biratunganye ni ngoko birakwiye kandi biratunganye ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose nyagasani dawe nyiri ubutagatifu mani ushobora yesu ugahora witeka ku bwa yesu kristu umwami wacu kuko wowe ubwawereje ijambo wabigize umuntu akaducungura byawe n'umwari mariya ubwe nyine yaduhishuriye ibanga rikomeye k'imana yamanutse mu ijuru ikanyura kuri bikira mariya ko natwe kunyura kuri bikira mariya dusanga imana ariyo nzira iboneye kubera iyo mpamvu turaguzaniye nyagasani wemereka amajwi yacu afatanya n'ay'abamarayika wawe turimba igisingizo cyawe tuvuguruza wema tuti nyir'ubutagatifu ni nyagasani imana umutegetsi w'ingabo ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe nahabwe ikuzo hasingizwe mu izina rya nyagasani koko rero nyir'ubutagatifu nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose nicyo gitumye twifatanya n'amarayika n'umutwe wose w'ingabo zo mu ijuru turimba igisingizo cy'ikuzo yatuvudaho wema tuti ku izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu amina muri icyo gihe nyagasani yesu kristu ajya gutangwa yafashwe umugati arawumanyura nuko awohereza inshuti ze avuga ati nimwakire kandi muryeho mwese iki ngiki kuko ni umubiri wanjye ugiye kubatangirwa nuko yari amaze kubigenza afata n'inkongoro mu biganza none arashimira nuko ahereza abigishwa bavuga ati nimwakire maze mwoho mwese iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora biba urwibutso rwanjye iri ni iyobera rikomeye ry'ukwe turamamaza urupfu rwawe nyagasani turahamya n'izuka ryawe iyo uzazira mu ikuzo none rero nyagasani mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye tuberwa no kugushengera tukaguhereza amaturo turakwinginga twereje ngo twe kubasangira umubiri n'amaraso bya Yesu Kristu roho mutagatifu aduhuze twunge ubumwe hamwe n'umugaragu wawe papa wacu Francisco n'abepiskopi bose
n'abandi bose bagushakashaka n'umutima utaryarya turagusaba twizeye kandi turagusabana ukwemera gushyitse ngo wakire umugasha wawe Esperance Mukashema ngo wakire abavandimwe bo mu muryango we bose bakwitabye wakire n'abapfuye baguye igakurazo kandi tugutuye nyagasani abantu bose baguye kuri diocese ya Nyundo tugutuye baguye bose muri Gisenyi yakiriya gihe uyu munsi mu ntara y'uburengerazuba bakurangamire bahe mu mubiri wa kuje wa Kristo kugiye bategereje izuka ry'abapfuye natwe twese rero abagarugu bawe n'abaja bawe twizeye impuwe zawe turagusabye hamwe n'abikira mari w'umubyeyi miri w'umwana w'ijambo w'ikibeho kwitegura guhimbaza iminsi mirongo kugira ngo tuzashobore gusangira hamwe na Yosefu mutagatifu umugabo udahinyuka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose n'intumwa zawe ntagatifu n'abagupfiriye wagororeye ikuzo hamwe nabo tuzavuze tukurata kubwa Yesu Kristo umwami wacu amina ndawe Mana ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo cyose ubishyikirizwa na Kristo ukabihabwa nawe n'umwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka amina nk'uko twabibwirijwe n'umukiza kabisa senge tugira dawe uri mu ijuru izina ryawe niryubahwe Nyagasani turakwinginze udukize ibyago byose ibihe turimo bisakazemo amahoro imwe zawe ziturengere tugize icya cyose ziturinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje amizero mahire n'ukuza k'umukiza wacu Yesu Kristo kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe nyagasani iteka ryose nyagasani Yesu Kristo wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbaye amahoro yanjye niwite ku byaha byacu ahubwo wite kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe amahoro kandi ubumbire mu bumwe wowe ubaho ugategeka iteka ryose amina nimugire iteka amahoro ya nyagasani ntama w'imana wowe ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi ntama w'imana wowe ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi ntama w'imana wowe ukiza ibyaha by'abantu Yesu amahoro turahirwa twebwe twese abatumiwe ngo dusangirire ku meza ya nyagasani dore ntama w'imana dore ukize ibyaha by'abantu nyagasani nk'uko wakwinjira mu mutima wanjye ariko vuga ijambo umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo bituragire bitubesheho bizatugeze mu bugingo bw'iteka amina isengesho ryo guhazwa buruho munsi y'ibirenge byawe Yesu wanjye ndagupfukamiye kandi mbikuye ku mutima washegeshwe kandi wihana ngusabye imbabazi nemeye ko ngiye wese ndi nk'umubusabusa imbere y'ikuzo ryawe rihebuje ntacyo ndi cyo ariko ndagusenga mu isakramentu ry'urukundo rwawe ndakuramya mu ukaristiya irenze imyumvire n'imivugire ndifuje kukwakira mu byumba byose by'umutima wanjye ukeneye kandi ukeneye impuhwe zawe ngutuye roho yanjye kugira ngo unyuzuzemo umunezero wo kuguhabwa mu masakramentu yawe ndashaka kubana nawe no kukwakira urwo roho ngwino unsange kuko nanjye nje ngusanga yewe Yesu wanjye urukundo rwawe ni rugurumane mu buzima bwanjye bwose haba muri ubu buzima yewe na nyuma y'urupfu ndakwemera ndakwizera kandi ndagukunda uko ibihe bizahora bisimburana iteka amina dusabe nyagasani Yesu Kristo tugushimiye ko waduhaye gusangira iki gitambo gitagatifu dusabira inshuti zacu abavandimwe bacu bakwitabye dusabira abishi babo dusabira n'u Rwanda ngo ntiyazongere kumeneka amaraso hagarika kumeneka amaraso mu gihugu cyacu nyagasani reba n'ubugwaneza abanyarwanda n'u Rwanda natwe tugira igihugu kirimo
amahoro nkuko ibindi bihugu byose bifite amahoro tugusabye wowe ubaho ugategeka iteka ryose amina agasani Yesu nabane namwe kandi ushobora byose nabaho umugisha abarinda icyago ikibi cyose icyaha n'igisa nacyo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina tujyana amahoro n'ibyishimo bya Yesu dushimiye umugoroba mwiza dukomeje